Hallo, abagaciro, abategarugori bagaciro, mwaramutse mwiriwe. Reka ntegereze gato ndebe ko mwikonekta. Uyu munsi byabaye ngombwa yuko nkorera live mu rugendo. Ndi mu rugendo ku buryo ntabonye ahantu ho kubasha kugira kwicara ngo mbashe gukora live. Mpisemo kujya kwihengeka ahantu hari calm. Hatuje ho gatoya, hari agashyamba, ndavuga nti ibyo ari byo byose, life nateguye uyu munsi ntabwo shobora kuyireka. Nubwo ndi mu rugendo, ndakomeza nyitange. Ndakuramukije rero wowe wihaye uburenganzira ndetse ugafata umwanya nk'uyu nguyu wo kubasha kubana nanjye, ndakuramukije cyane, ndizera neza, mbihamya yuko aho uri utuje, ko aho uri ushyigikiwe. Ndakwakiriye cyane. Uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi kirareba cyane cyane abategarugori, abagabo bacu b'agaciro bashobora kuza kureba, ariko ntabwo ari ikiganiro mu by'ukuri nateguriye abagabo. Ni ikiganiro nateguriye abategarugori, ba bandi bose bafite igitekerezo cyo kuva mu rushako. Ndagusabye nkwinginga, wowe uri kundeba muri uyu munota cyangwa uza kureba live munuze mu mwanya uza kuza, kugira ngo uze kuyisangiza bagenzi bawe, kuko hari abagore bagenzi bawe nubwo muri uyu munota badashobora kuba bafite igitekerezo, ariko mu minsi iri imbere bashobora kuzagira ibibazo bakagira igitekerezo nk'iki ngiki, ku buryo iyi life ishobora kuzabagirira akamaro. Hari ibintu byinshi ishobora kuzahindura mu buzima bwabo. Ndakuramukije rero, nguhaye ikaze. Ngiye kubatanzi, ndi Yvette Ingabe Umwari, niko banyise, ariko kuri izi mbuga ndi umuterambaraga w'Umunyarwandakazi uharaniye guhindura imitekerereze yacu, kuko mpamya ko ari byo bizahindura ingiro zacu, maze tukegera rwa rumuri, tukarabagira, tukagera ku byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro. Ku rundi ruhande, nanga ibiganiro n'inyigisho bifasha cyane cyane abari mu rushako rwangiza, nkaba ndi umutwarura rumuri kandi umujyanama kuri bo. Iki kiganiro nk'iki ngiki rero kirafasha, haba baba ari ba bandi bari mu rushako bumva yuko urushako rubangiza, cyangwa na ba bandi bari mu rushako rusanzwe ariko rutarimo ituze, rurimo icyo nakwita nakita ngo iki icyo nakwita tension, kirimo ikintu kimeze nka distance. Abo bantu rero iyi life irabafasha. Nakubaza wowe uri kundeba, wowe mutegarugori mugenzi wawe ufite igitekerezo cyo kuva mu rushako, nakubwira nti ihangane, impore, urashyigikiwe, ntabwo uri wenyine, hari umuntu ukuri iruhande wakuvana kuri A akakujyana kuri B. Ni wowe wo gufungura roho ukabasha nabyo kubyakira. Ariko hagati aho ngaho njye nakwibariza nti, igihe waririye, igihe waganiye ukaganya, igihe warebaga bagenzi bawe ubona bagenzi bawe bari gutera imbere, wowe ukaguma ukabona uri kuguma kuri nivo imwe itavaho, igihe wishinja, igihe washinjije shuti yanjye, mu by'ukuri igihe nticyageze, igihe nikigeze ngo ubashe mu by'ukuri kuva muri mode ya victime. Muri iyo mode ya victime ngo ujye muri mode yo kuba mbese être responsable. Igihe koko ntikigeze ngo uve mu kuvuga ngo nakorewe ibi, meze gutya, bimeze gutya na gutya, ujye mu kuvuga nti uti noranyije cya gitekerezo cyiza kinjyana mu gufata decision iyi n'iyi, ndi inyuma y'ingaruka,
z'icyemezo ngiye gufata. Ahasigaye ukava ukiha uburenganzira mu by'ukuri bwo kuva muri icyo kintu cy'ikuba inzira karengane muri rorasi. Igihe nikigeze mbisubiremo mu buryo bwiza nka mukuru wawe cyangwa murumuna wawe ugukunda ushaka kubona utera imbere. Igihe nikigeze nguve mu buzira karengane winjire mu gufata icyemezo mu gutoranya igitekerezo runaka cyiza giturutse mu rukundo wikunda, giturutse muri rwa rukundo wikunda, kizashushanya wa mugore ushaka kuba we. Ngo icyo gitekerezo ugifate, ahasigaye ufate decision mu buzima bwawe, ahasigaye ubuzima ingaruka uza ube uri tayari ko izo ngaruka uzazakira kandi uzazijya inyuma, ahasigaye ugaha icyerekezo ubuzima bwawe. Igihe ntikigeze ko wasenze bagusengeye, ko wahanuriwe, ubu noneho urusengero rusigaye rwarabaye ahantu abantu bajya gufata ikintu kimeze nka morphine. Morphine ko wayifashe ukagaruka mu rugo byahinduye iki? Imyaka uko igenda yiyongera ubona ugumahuri uragira ngo mu by'ukuri Uwiteka Imana dusenga akoresha ubuhe buryo. Kuko uretse naha ngaha uza gukurikira ibiganiro, hari n'abandi bantu bafite ibiganiro baba bayoboke b'Imana Uwiteka akoresha na ukurikira. Muri makeya nkomeje gatoya, ndi umwe mu bantu batekereza ko kandi babona yuko mariage ifite uri mariage ifite ibara ryayo. Ibi byose biturutse muri cya cyifuzo, muri cya gitekerezo, muri ya ntego babandi bombi binjiranyemo, bigatuma igira ibara ryayo. Mariage uibara ryose yabifite, hari inkingi zihuriyeho mariage zose. Iyo inkingi imwe ivunitse cyangwa ikavaho hahitamo déséquilibre. Déséquilibre ibayeho ni ukuvuga ko kuri wowe nawe hahitabamo ikintu cya déséquilibre. Na kuntu waba mu rushako utanezerewe, udasinzira, umwaka umugashira, imyaka itanu igashira, imyaka icumi igashira, na bya bindi byose wari waratangiye ukarambika ngo nurangiza uvuge yuko muri wowe koko harimo equilibre. Ntibishoboka, habazamo ikintu bita déséquilibre. Akaba ariyo mpamvu umuntu agera ku rwego avuga ati, atekereza ati, ibi bintu ngiye ndi kumva nshaka kubivamo. Hari n'abinjira muri mariage ikintu bagiye kuvuga, hari abo binjira bafite intego runaka muri mariage, hari n'abinjira bameze nk'abaje gukora stage. Niba waraje uje gukora stage nshuti yanjye, ntacyo ugomba kwishinja. Ni rwo rwari urugendo rwawe rwagenywe, ugomba kubyakira gutyo. Ntugomba no kwemera buri muntu ari we wese ushobora kubyuririraho ngo agufashe guta agaciro kawe ufite. Uriyakira gutyo. Ahasigaye niba ubona ari ibintu koko wagiyemo umeze nk'umuntu uje gukora stage, ukabona ari ibintu bitagukwiriye, urava muri mode victim winjire mucyo bita mode responsable.
ahasigaye uhe uhitemo uhe ubuzima wige guha ubuzima bwawe cyerekezo nta kibi kuyoba nta kibi kujya gukora stage mu rushako n'ukuvuga ko uba waragiye ukurikiye gusa amaranga mutima ukurikiye gusa ibyo byishimo wabonaga kuri uwo munota nta kindi dushobora kwicara tukabaseka ariko abisanze muri ibyo ni benshi baracyapakiye gutya atari ibyo inshako zangiza ntago zaba zivugwa nta kibazo namba uramutse ufunguye umutima ugafungura iyo roho ukemera nibuze kwakira ubumenyi butangwa iminota 30 ku cyumweru ukabushyira mu buzima bwawe ukareba ko gato gato etape par etape ubuzima bwawe budahinduka nibagiwe mwibuke yuko uru rubuga ngiye wifete nkorera mu mbaraga nziza nkorera mu mbaraga zisana mu mbaraga zunga imbaraga z'urukundo imbaraga zakira buri muntu wese ukwari imbaraga zirema icyihariye nkuko nawe ihariye kandi uzarema icyihariye aha ndagufasha ariko sibishatse kuvuga yuko nakwishyira hejuru ngo numve yuko wowe nta bumenyi nta mbaraga karema n'uwiteka yagushyizemo zamfasha ndagukeneye urankene ndagukeneye iyi minota nafashe ni ukuguha ibyagufasha ubifate ube wabi ha mugenzi wawe wa wundi ubona bimeze gutya na gutya cyangwa ubyibikire yewe mu minsi iri imbere bizagufasha Shuti yanjye dukomezeho gatoya ibyo byari entre parenthèses Nagira ngo nkubaze wowe ufite igitekerezo cyo kuva mu rushako si bibi biterwa n'uburyo umuntu imitekerereze ya buri muntu na uri muri place yawe na ugomba kugushinja ariko shuti yanjye nagira ngo nkubaze Iyo alliance wambaye, iyo meta wambaye, isobanuye iki? Ese ni meta zambikwa ya yindi bavuga ngo ni meta zirimo zahabu n'iki byose zirimo n'amadiama gusa. Ishatse gusobanura iki kuri wowe? Iyo wibutse kiri inyuma y'iyo meta bayikwambika, bishatse gusobanura iki? Kuri wowe ukurikije noneho ibyo urimo sinkubwiye gutimeta sinkubwiye kuyivanamo ndagira ngo usoba ubashe dukore reflexion gatoya ubashe kwibuka nkwibutse ngusubize inyuma ho gatoya ubashe kwibuka iyo meta wambaye isobanuye iki yari isobanuye iki wa munsi bayikwambika Ibyo iyo metari sobanuye n'ubuzima ufite ubungubu. Birawanye. Nicyo cyerekezo. Niko byifashe koko. Hanyuma uwo muri kumwe ushaka kureka utekereza kuzareka niyihe myitwarire afite igira ikikubwira kuko imyitwarira kwereka yari kwiye kugira ikintu ikosora muri wowe za yari kwiye niba muri makeya agutuka cyangwa agucecekesha ahantu byari bikwiye kugira icyo bikubwira yuko ugomba usunikirwa kwibuka gaciro kawe kwiyubaka kuvuga mu ruhame kwiproteja muri ibyo byose kwereka niki wabashije guhindura nshuti yanjye
nibihe bintu wabashije guhindura mbere yuko uvuga ngo ngiye kuvamo singusunikira kugumamo ariko nanone singusunikira kuvamo hari ibintu bimwe na rimwe utari washira ku murongo kuko nuva mwari ibintu bimwe na bimwe utari washira ku murongo hari inkingi muri wowe utari wubaka uzagera hanze ukore ubuzima n'ubuzima n'ubundi wari ufite aho ngaho kuko ntago warebera kuri bagenzi bawe babandi bose ngo ubona bavango ngiye ngo nagize ngo ndepanuye ngo meze neza ubu ngubu ngo ko navuye mu rushako niki ngo nahise mfata ubuzima bwanjye ngo ubuzima burakomeza nawe uhita utekereza yuko numara mbese kubareba no kubumva cyane bituma wumva yuko nawe nuramu kubivuyemo uzahita ufata ubuzima bwawe mu ntoki abana bigahita byose bigenda gutyo siko ibintu bimeze nuzabegera neza ukababaza shuti yanjye uzasanga hari inkingi babanje gushyira mu gihe bari muri iyo rorasiyo hari inkingi babanze gushyira mu buzima bwabo bagasohokamo bahita bakomeza kuko hari ibintu ugomba kugira kubanza kwiga emotionnel mental professionnel physique n'ibindi bigomba kwidevelopa mbere yuko ufata icyo cyemezo no kubanza gusohokamo kandi ugomba kubanza guhindura bya bindi ubona wa wundi muri kumwe akubwira kuko nutabihindura ukira aho ngaho ukavuga ko ari ibintu byakunaniye ukarambika gutyo gusa wagomba gukurikiza ibyifuzo byawe nubone muri makeya sinye mbese amasinya guha ko hari ikintu ugomba guhindura muri wowe ibyo bintu nubundi uzabijyana mu yandi marorasiyo yose azakurikira uve muri mu ya mbere ujya mu ya kabiri byose abo muri kumwe bagenda bakwereka sinye imwe niza wa wundi wavuyeho wa mbere niyo mpamvu shuti yanjye sinzi niba ibintu ngiye kukubwira gushyira mu bikorwa kugerageza warabikoze ariko mbere yuko uvuga icyo gitekerezo kikurimo mbere yuko ugishyira mu bikorwa bikabyara ko kukuri mu isegonda rimwe bizica ubuzima bwawe bwose hari ikintu bita kwiha chance ya kabi ya nyuma twavuga ko ari ya nyuma ibyo bintu nubwo ndi mu rugendo nabikwandikiye kugira ntabyibagirwe nukuvuga yuko niba muri iyo rorasiyo urimo aho ufite igitekerezo cyo kuyivamo nukuvuga ko iyo rorasiyo ibyo aribyo byose harimo tension nyinshi ikintu iyo harimo tension nyinshi ikintu cya mbere ubanza gukora nuko ufata igihe runaka cyo gukupa communication ibi ni bishatse kuvuga ko ugomba kuva mu nzu ukagenda ukupa communication igiki niki ahasigaye ugaha uwo mubana distance iyo distance kuko kugenda iyo afite tension agatanya ari tension ukagenda urushaho kumwegera uzabigerageze niho ahubwo arushaho kuguhunga niho tension irushaho kwiyongera hagati yanyu ikintu cy'ambere ubanza gukora niba utaragikoze n'ukubanza ugakupa communication igiki niki wamara gukupa communication ukamwa distance wamara kumuha distance muri ubu buryo ikintu wowe uhita ukora n'uguhita ushyira mu mutwe wa mugabo runaka mwakoze ibintu runaka bya bihe byiza mwagiranye ibyo bitekerezo akaba ari byo ubanza gushyira mu mutwe ukamwibuka cyagiye mbere byose bitari byahinduka ibyo byarangira wamaze kwandika bya bitekerezo zakariteze bya bindi byiza umuziho
umwibukiraho ibyo byose byarangira noneho ikintu gikurikiraho niki ikintu gikurikiraho nyuma yaho nuko wowe ugenda ukagenzura ya myitwarire ye ya magambo avuga icyo muri makeya bishaka kukubwira bishaka kukubwira yuko wahindura muri wowe winegrija ijya kubwira winegrija ibyo agira mbese ahora atunga wagatoki winegrija iyo myitwarire ye igitekerezo gihita kiza muri wowe ibyo byose bishatse kuvuga yuko muri icyo gihe wamuhaye distance muri munzi imwe na communication ihari mu gihe runaka ni ibintu bitazagumaho wowe uragenda ukibuka wa mugabo mwiza bya bintu byiza gukoreye za mama nziza mwagiranye akaba ari cyo gitekerezo cy'ambere ubanza kubiba mu mutwe wawe byarangira ukareba bya bindi byose akwereka ukabihindura muri wowe muri icyo gihe nawe iyo muhaye iyo distance abasha kwikaruma agabanza kubona uko yagira nabyita ngo iki aha ibitekerezo inzira muri makeya guhitamo ibitekerezo nyabyo na wa mujinya na ya tension ikagabanuka muki ikagabanuka mu rugo nuko uvuga yuko niba igikurikiraho nuko niba n'ubusanzwe wari umudamu ugira ntuze nyinshi ugira activity nyinshi zo hanze nakugira inama zimbese uretse akazi uretse akazi byo nawe twabivugaho ariko tuvuge ufite abakopine mwasokanye musokana kenshi cyangwa muri kino gihe muri icyo gihe urashaka kujya muri sport cyangwa kwiyandikisha muri ibi nakugira inama yuko mu bihe nk'ibyo ngibyo uhita uhagarika uti kubera iki kuko nutabihagarika mu gihe hari tension mu rugo mu bintu bimeze gutyo ukiha kugenda nawe ha nimuza bagabo nawe muri makeya ahitamo kugenda ubwo muri makeya no kuvuga ko hagati yanyu distance iba nini cyane kugira umuzongere mwongere muhura ibikyozo kirekire n'ukuvuga ko we mutega rugori uguma mu rugo ibyo by'abakopinu ka ubishyize ku ruhande byo gusoka mu rugo kuburyo muri makeya nazamara gutuza azabona muri makeya mbese nashaka umuntu umuha yantuze ya affection kuko ni affection ni imbaraga karemano uwiteka yahaye umugore wa muntu agira aha affection mbese umuha affection azabasha kumubona iruhande wa muntu kwitabaza cyangwa kubaza ikibazo azabasha kumubona iruhande rwe bishatse kuvuga yuko ugomba uragabanya iyo kururu yakururu yawe kuru niko twabyita gakera ya kururu yawe n'abakopine urayigabanya wicare mu rugo n'iki giye gitoya numara kugira kuguma mu rugo ikintu ngiye kukwinginga nu kubasha n'etape yo kubasha kumetriza emosiyo zawe ukava mu kintu cyo nakwita ngo iki kintu nakwita rapport de force ukahita ujya ugira igitekerezo cyo kujya kumukorera ikintu akunda ese byaba ari bya biryo daherutse kandi akunda cyane ese cyaba ari igiki uzi neza yuko cyamushimisha aha sinakubwira hari abagore benshi iyo ubabwiye uti genda ukorere muri situation nkingi genda ukorere umugabo wawe ikintu cyiza uvanize emotions ziraho uwe uzimetrizeho gatoya ubwo burakari bw'ibyagukoreye byose ubu bishyize ku ruhande hari abagore benshi ikintu cya mbere bahita bakibaza mu mutwe ni sex shuti yanjye ibi bintu sinabikugiraho inama ni uburenganzira bwawe bwo kubikora niba koko wumva usunikirwa kujya gukora sex munuze mu rushako nk'urwo ngurwo rurimo tension nk'iyo ngiyo ukumva ko sex muri uwo mwanya iza kuza imukaruma isubiza ibigisubizo cy'ibibazo mufite mu rugo
sinabikubwira ngo uzabikore uti kubera iki kuko nyuma ushobora iyo relation urimo koko ishobora kuba yari ntuzi yari relation igikirungana gutya ariko atari umuntu muzakomezanya ishobora kuba ari relation koko urimo ari relation ikwangiza utabizi nyuma ukaba babagore nyuma relation yaramaze kurangira badashobora gukora le deuil ba mandi bireba mu ndererwamo yakwireba mu ndererwamo umwe akireba mu ndererwamo kuko ajya gukora ibyo bintu yarafite muri wo igitekerezo runaka cyuko ari ugusoba couple ye gutanga umubiri mu gutanga umubiri we kugira ngo asove couple ye yakwireba muri miroir ayareba ya mabere meza afite yareba wa mubiri mwiza afite muri we hagahita haza mu cyagitekerezo yuko muri makeya kanaka wa mugabo babanye yamwangije umubiri kumubiri we utakiri mwiza hakaba harundi ushobora kuba yarakoze ibyo ngibyo ari ukugira ngo stress mushiremo ari ukugira ngo afate plaisir kuri uwo ngo babana ari cyo gitekerezo yarafite uwo mugore nyuma iyo relation irangiye ni wa mugore usanga avuga ati yo ibintu byari uburyohe namuririye wa firingi nawe yarayindiyeho nacyo nicuza uri kumva abagore babiri n'abagore batandukanye ariko ibindi kwikubwira kugira ngo nkubwire muri makeya ingaruka zo kujya gukora sex mu gihe uri munuse muri periode nk'iyo ngiyo kwari wowe ugomba uburenganzira n'ubwawe ariko ngomba kubanza kubikubwira kugira ngo bitazakugeraho ugatungukwa kuko sinifuza yuko nyuma uzisanga bitari ibyawe waravuyemo aho kugira ngo ukomeze ubuzima bwawe wambare uberwe ubone umubiri muri miroir ubone uti ndi ikiremwa cyiza cy'Imana muri wonge yaturukemo ngo baranyangije kandi nawe kwangije ninde wakwangije nawe ni wowe wafashe icyemezo runaka giturutse mu bitekerezo runaka ngo ugiye ngo kugira kuramira nabyitanga ikigutanga nuze chance ya nyuma ugiye gutanga umubiri wabakoresha ushaka asigaye ukajya kugira nakubyitanga ikigo gushinje kandi atari ngombwa harashyushye hano shuti zanjye Etape ikurikiyeho nuko umwereka muri makeya yuko muri bya bindi byose yakwerekaga hari ibintu wabashije guhindura atari mu magambo gusa bikaza noneho mu bikorwa akabasha kubibona nyuma nibwo Etapi ikurikiraho nibwo ashobora ugomba kugenzura mu myitwarire ye kuko no umuntu mumaze igihe kinini mubana uramuzi neza umuzana ari wa mugabo wishimye ari wa mugabo uri authentique uramusobanukiwe neza ureba muri comportement maze icyo gihe ukareba niba ari wa muntu wavuye muri yantu uzi cyakintu cy'uburakari cyakintu cyo kwigunga cyakintu cyo gushaka kuba wenyine ukareba ko noneho ashaka kuza agusanga iyo aja gusanga nshuti yanjye bagore beza ego uyishyira ku ruhande ego uyishyira ku ruhande ukajya mu mbaraga nziza uwiteka guhaye ugakora icyo udashaka nubwo muri wowe hakirimo burakari hakirimo gushidikanya ariko umwereka yuko ufunguye amaboko yombi ko nawe koko ushaka yuko hari ikintu mwavugana umwereka yuko uhari ufunguye amaboko yombi ukamureka kaza gusanga niba ari hag ashaka kukuyambira none urareka muyambirane ahanyuma yaho Izi netape zigenda zikurikirana ntabwo ari ibintu bikorwa mu munsi umwe ni ibintu ushobora no kumara inuze ibyumweru cyangwa ukwezi n'amezi. Aha noneho nyuma yaho niho haza kurebera hamwe muri nk'abantu barebera kure
nuse nabyita ngo iki ibibazo byanyu bwite ku ruhande rwawe ku ruhande rwe ibitagendiwe ibitagenda kwa kanaka mukabirebera nk'abantu babirebera hanze asigaye buri kintu cyari cyo cyose buri kibazo cyari cyo cyose mukagenda mugishakira umuti ni gutyo ibintu bigenda shuti zanje nibyo ngibyo nari nateguye kubanza kuguha ukabanza ukagerageza niba koko hari ibindi wagerageje nibikunde koresha muno buryo koresha muno buryo maze kuvuga ubu buryo uzagufasha urebe ko hari kintu wahindura noneho tukomezeho gatoya shuti yanje ndashaka kukubwira wowe wagerageje uburyo ndi kuvuga ukagerageza byose nibikunde ni ikibazo kirekire nukuvuga ko muri makeya communication warayihagaritse aho kugira ngo wa wundi muri kumwe atuze ahubwo ni nkaho umuhaye abonye uburenganzira bwo guhita agenderako ese hagataho wabashije kwandika urwandiko nicyo kintu nanibagiye nabwo kuvuga kuko iyo bitagenda neza warakoze ibi byose ukabona koko relationa ibyo wakoze byose nta kimwe kigenda ikintu cyanyu mugomba gukora n'ukwandika urwandiko uru rwandiko urwandika mbese ushaka kumvikanisha iki sentiment zawe na emotions zawe kugira ngo zisohoke ibi bintu ni ngombwa niyo yabyakira niyo atabyakira ariko we byakuvuyemo kuko mu minsi iri imbere niba ari rurasimeze gutya wagerageje ibintu byose ibindi kuvuga n'ubundi buryo nibikunde mu minsi iri imbere iyo rurasiyo nimara kurangira hari abagore benshi bafite ikibazo nk'icyo ngicyo yuko bategeze babona mbese uburyo bwo kubwira babandi baba bari kumwe nabo uburyo mbese ategeze abona uburyo bwo kubabwira ibyawe bari ku mutima ibyari bibababaje muri ubu buryo iyo uwanye rasiyo rero byose ugerageza nibikunde uburyo bwose ureba ukabushyira mu bikorwa nibikunde ibingibi nguhaye ukabizabishyira mu bikorwa nibikunde shuti yanjye nyandikira urupapuro uvuge sentiments zawe zose uzo emosiyo zose zisoke ariko icyo nakubwira nakugira w'inama nuko uba responsable bishatse kuvuga yuko uragi inyuma y'icyemezo ufashe cyo kwandika uzitegure kwakira ingaruka zose zizava mu rwandiko wanditse voilà ahasigaye numara iyo bimaze kurangira byose urwo rushako koko muri makeya rutari urwawe ndashaka kumenyesha yuko icyo gihe nabyita ngo iki kwiyunga nawe bizakorohera kubabarira bizakorohera kwibabarira bizakorohera kubera iki gukira icyo gikomere bizakorohera kubera iki kuko nibuze emotion abashije kuzisora sentiment abashije kuzimwereka ku rupapuro kuzimubwira ku rupapuro ukiriyo kuko ni benshi bisanga byararangiye bagahora mu kintu bari ntuzi nabyita ngo kibari bloke kuko bari bloke muri bo hari umujinya kataraboneka harimo agahinda kataraboneka kakataraboneka harimo gushinja no kwishinja bigahora kuri icyo kintu kuri iyo faze kuko bategeze biha uburenganzira cyangwa batasobanukiwe yuko bagombaga kwandika mu gihe urushako rwari rwenda kurangira iwe uburenganzira bwo kwandika niba bigeze kuri etape kuko kujya kumubwira birizana induru nyinshi cyane ariko kwandika biraruta urandika ugahereza ukigendera ahasigaye ukitegura ingaruka bigasenyuka cyangwa bigasubirana kuri wowe n'ubundi ubona ko bizasenyuka
ntacyo bizahindura ariko nibuze muri wowe wivise uvanye micyo kintu kikurimo uvanye n'ibyo bintu byose ubitse wibereye umuterapete wawe ukuri shuti zanje nakubwira wowe warenze izi etape zose wagerageje bikanga wisanga nkaho wayobye inzira ubona bagenzi bawe babadamu batera imbere nshuti yanjye ishari atari uko wifuza kubagira ishari ariko ko ubona batera imbere ishari rikakuzamukamo igihe nikigeze ngo wihe koko uburenganzira bwo gushaka umuntu ugufasha atari ukugufasha kuva uwo munota mu by'urimo ari ukugufasha kugira ngo ugire inkingi zifatika z'ubuzima bwawe uhe ubuzima bwawe icyerekezo ku buryo igihe nikigera cyo kubasha kubivamo utazahita uba wa muntu uhita ujya nko mu cyobo ujya muri za depression iki byose kuko utabanje kuba prepare aha ndi kuvuga wa muntu reka mbivuge neza uri muri rwa rushako rumushyira hasi kubona ibintu n'ugusabiriza yaje afite intego runaka kubera strategy zagiyeho niyegeza yigeraho kugeza warambika akaba umuntu uraho ngaho wa wundi wemera gukora icyo adashaka wa wundi wemera gutanga umubiri we kuko natawutanga ataza kubona amafaranga wa mugore winjiye muri relation afite ibintu inuze projet runaka akaba ari wa wundi usigaye asabiriza wa wundi basambaniraho kuva nabyita muki kuva mu gitondo kugera ni mugoroba nuko wenda bitashoboka ariko abantu ari giye bishobora kubaho wa wundi bashinja kandi mu byukuri ntacyo yakoze agashinjwa ngo akoze ibi kandi atari ko bimeze wa wundi bizoye bakamushyira mu kintu aho ngaho muri urwo rushako bagashyiraho strategy zituma iyo atangiye kuvugana n'abaturanyi iyo atangiye kuvugana na bene wabo bidashoboka cyangwa bitabaho irwo rushako ibyo byose ndi kuvuga urwo rushako uwo muntu niwe ndi kubwira ni wowe shaka gufasha ni wowe untera gahinda ni wowe kubona udatera imbere amaganya yawe antera gahinda iyo mbona cyangwa numva ugiye ngo agiye gusenga atari ugusenga ngo ugiye gusenga abandi bararabye uwiteka yuko bageze kuri ibi amarira ari gushoka y'ibyishimo wowe mu gusenga kwawe na amarira y'ibyo urimo udashobora no kubwira umuntu ku ruhande kuko utekereza uti bazabona gute runaka kandi ngomba gusa gutya ndi mama wa kanaka ibintu nzabibwira nde urimo kurira abandi barimo kurabya mu rusengero kubera ibyishimo amarimo ari gusohoka kubera ibyishimo ukuntu banezerewe witeka bakora ibitangaza antrota wowe uri mu rusengero urimo kurira kubera ukuzi kw'ibyo urimo atari byo utari mu nzira witeka yakuremeye kubamo kushyigikira amafuti kuhishirira amafuti kupfa umunota ku wundi umunota ku wundi ko wowe ufite imyaka 40 usigaye wibona usa mu maso nk'umugore w'imyaka 70 ahasigaye dimashi urusengero akaba ari hahantu honyine ushobora guhumekera
wasubira mu rugo bikongera bikamera urugo rugafungwa bikamera kwa kundi ni wowe ndi kubwira nshuti yanjye mu rukundo ngukunda ntacyo nguhatira ariko ntago ubuzima bwarangiye ushobora kwifata ushobora gufata igitekerezo runaka ushobora kwibuka sambaraga zawe utari wahinduka buhoro buhoro ugakamba kamba nabantu bakuri iruhande nyabo ukajya mu nzira bakagufasha kujya mu nzira waremeye kubamo kuko arayobye ni ngewe ubivuze nabagabo bagaciro baza kureba iyi life baraza kumva yuko wa mugabo ufata umugore wakamusebereza mu ruhame wa mugabo ufata umugore akamukoresha imibonano mpuza bitsina ku ngufu wa mugabo wimu umugore amafaranga yo gutera imbere kandi ayafite wa mugabo usambana nabandi bagore benshi ku ruhande baza kuvuga yuko abagabo bagaciro baza kureba iyi life baraza kuvuga yuko muri makeya ibyo ndi kuvuga aribyo na mugabo wagaciro ushobora kugukore ibintu nk'ibyo ngibyo ushobora kukuvani wanyu agatanga inkwano kanaka ahasigaye akakugeza mu rugo ugatangira agakorera ibintu byinshi ya nkwano yaguhaye shuti zanje buri muntu wese n'icyo aremewe kubacyo ibintu ni ibintu bindi kumutima aba bantu nabantu banje aba bantu nabantu bandi kumutima aba bantu nabantu nzafasha ariko ni wowe ugufungura roho kibiri kera nshuti yanje ndagukunda aho kugira ngo uve aho kugira ngo muri situation uri maho ngaho bwihishwa na urabizi kufita abandi bagabo kuki ku ruhande bita bakope ugenda wihishuka jamu aho kugira ngo uje kuvanga imyuka bakwambure amavuta ariho ryakamba rya utari wasobanukirwa rikuveho ube destabilize mu bitekerezo nshuti yanjye aho kugira ngo ukore ibintu nk'ibyo ngibyo uvamo ukareka umugabo w'abandi kuko ibi bintu ndi kuvuga nibyo abagore benshi iyo babonye mu rugo bitagenda bari mu bintu nk'ibyo ngibyo bari baba maritrete gutyo ikintu bakora n'ugushaka undi mugabo ubumva ubaha noneho ibyo wa mugabo atakabahaye bagakomeza muri ubwo buzima ariko nta kibi nta mwanda nta muvumo urutu wongo nshuti yanjye aho kugira ngo ukore ibyo ngibyo uvamo ukavamo wabanje hari inyingi wabanje gushyira mu buzima bwawe kuko nutazishyiramo uzavamo winjire mu bisa nka bya bindi uzavamo uje mu cyobo hasi kuzavamo bizakurushya ndahari nyuma y'i life ndashyiraho inuze ndashyiraho agenda yanjye ufate umwanya uboneka uze ntange iminota 30 numve ikikuri ku mutima mbone ngufata ikiganza mbone wema mbone ujya mu nzira waremewe gucamo uve mu kujya mu mashyari uve mu kujya kureba uko abandi bameze uve mu kwiguga uve muri uko kwishushanya wagira ngo ni igishora wishushanya hanze ibintu byose birabagira umudamu yagera mu rugo amarira inimba umunsi kuwundi ibaza ukuntu ibintu bizarangira
uve muri ibyo bitekerezo byo kwiyahura. Byose birashoboka. Icyangombwa ni roho ifunguye. Ukemera gufashwa. Ukemera kuyoborwa nta kibazo. Nanjye ubona hangaha uyu ngiyewe nayobye kenshi. Nagise amahirwe mu buzima yo kuba nabyita ngo iki yo kugira roho ifunguye. No kuba umunyamatsiko. Gashaka abama ufasha nyene kugira ngo nzabe uwo ngomba kubawe. Ndagukunda shuti yanjye. Sinzaguta nubwo wita. Naho mu kiganiro gikurikira urugendo rwanjye ngiye kurukomeza. Nizere yuko cyabashimishije kandi hari uwo kiza gufasha. Ngiye ngiye kunywa amazi yanjye nyanywera mu kirahure ngenda ni kirahure mu modoka. Ndagusuhujije wowe wikonekse kandi ndagushimira ko wabanye nanjye iki kiganiro gisangize rwose bagenzi bawe kiraza kubafasha. Aha ngaha twatangiye rero vacances, abantu benshi ari kujya mu vacances niki, ariko ibyo ntago bizambuza gukomeza kubaha ibyo nshoboye, kubasangiza ibyo nshoboye, kuburyo mu buzima waba ufite uhuye n'ikiganiro cyanjye ubona hari ibintu rwose bikubloka bimwe mu biganiro byanjye nzatanga mu minsi iri imbere, hari ikintu bizakumarira kuburyo ubasha gutera imbere. Uko utera imbere biranezeza, kwabona mutera imbere biranezeza. Atari ibyo ngibyo banarahisemo gutanga ibino biganiro mu rundi rurimi rwahondi, ariko sicyo naremewe cyonyine. Gutera imbere kwanyu kuranezeza. Kubona ari abagore bafite ibyishimo biranezeza. Guhura na mugore umbwira uti njyewe nzi icyerekezo, ndi mu nzira runaka, mfite icyerekezo, mu myaka itanu nzaba ndi uyu mugore. Ibyo bintu binezeza gute? Mu myaka itanu nzaba ndi umugore runaka, kandi uyu munsi ndakora gutya na gutya. Wa mugore rimwe na rimwe wigomwa akarara amajoro, wigomwa akava mu bintu binibi igiki runaka akifokariza, biranezeza mu rwego rwo hejuru. Ntabwo bishatse kuva ko umugore agomba gusumba umugabo, abakorera mu mbaraga za kigore. Ariko shuti yanjye ari mu cyerekezo cye, azi icyo yaremewe gukora, yaremewe kuba cyo, atishakashaka, atari mu matiku, atari mu gusebya. Kuko iyo watangiye gusebya kugira ishari, ni ukuvuga ko muri makeya uba utari gukora ibyo ugomba gukora, ibyo waremewe gukora. Kenshi usanga umuntu atari no mu nzu yaremewe kubamo. Kuko iyo irimo uburi muntu uze, nubwo imuhindu zagira gute, nubwo byazamuka byamanuka, uba muri wowe ufite umunezero, kuko muri wowe uzi neza inzira urimo, uzi neza icyo waremewe gukora. Ni ibintu n'uburyohe bwo mu rwego rwo hejuru, na buryohe na cyizere kirenze icyo ngicyo Uwiteka atanga. Niwe icyizere cyo mu rwego rwo hejuru, aho utishaka byazamuka byamanuka, kandi mu bintu byanjye voila. Atari mu bwirasi, ariko bishatse kuvuga yuko uba wisobanukiwe, uzi imbaraga ukoreramo, uzi ibyo udashoboye, ariko wisobanukiwe ukora ikintu runaka. Iki niki abagore nkabo ndabakunda, ibintu nk'ibyo nibyo nshaka kubona. Nabona twese tuzamuka, buri muntu wese ari muntu uze ari muri kuruwariye, bamwe bagasana abandi bakunga abandi bakagira abandi bakarema ibi abandi bakagira gute. Ibyo bintu nibyo nshaka kubona,
ahasigaye twese tukarabagira nagira anga bakavuga ati ni kanaka wa mugore wari umeze gutya ibi nibye ibi nibya akora afasha gutya na gutya ahindura gutya na gutya arema ibi ngibi nanje nkavuga ntuwiteka himbazwe n'indemera nanje nimyihera kuri ibyo waremye nibyo shaka shute zanje nimwe mundi ku mutima ndabakunda shobora gukomeza kuvuga akomeza ariko amasari mu kunjyana kantekereza ko namwe hari ibindi bintu mufite byo gukora hari izindi activities zo ku ruhande ndabakunda cyane ndanezerewe kubwo ubuzima bumpaye nanone umwanya nk'uyu nguyo kwicara mu modoka sinarinzi ko kwicara mu modoka ashobora kuba comfortable nkavuga kurusha ndi hahandi narisanzwe nicara ariko byose birashoboka byose mu byukuri birashoboka birashoboka ndanezerewe rero kandi ndabashimiye mwese mwikonekse musangize bagenzi banyu turi kumwe mu rugendo ndakomeza mbagendane mu misiri imbere munyandikire message uko iki kiganiro mukibona tanga igitekerezo cyawe byose ndakira singushinja niwishinje nushinje kuko sinishinja ngibyo ndagukunda mu munezero no mu rugwiro Yvette Ingabe umwari